Ejo bundi ntabwo nari mpari mu manama mwari mufite hano, ariko narabikurikiranaga aho nari ndi hose, nabikurikiranaga kuri television. Byabaye hano byose, akubwira kanaka icyo yavuze, kanaka icyo bamubajije. Icyo yashubije, abavugaga bakarondogora, bakabahagarika byose. Nongere nsubiremo ikintu kimwe mbasaba, ariko nizere ko rwose bibaye ubwanyu. Nakomeje numva imvugo hano, abantu bahaguruka akavuga, ugiye gutangira akavuga ukuntu ni ukuvuga, cyangwa ngira ngo icyo nshaka kugeraho ni nko kwivuga. Abantu barivugaga, kwivuga murabizi. Uku kwivuga, umukuru ahaguruka, umuto agahaguruka, ukavuga ko abantu amahanga aza kutwigiraho, amahanga afite ibyo atwigiraho. Iyo mbyumvise bintera ikintu cye. Iyo mvugo ni mvugo ki? Ni mvugo ki y'abanyamuryango, y'abakada ya FPR ya Mu Cyongereza hari ibyo amagambo bita, ngira ngo ni bragging. You are bragging about what? Muriratana iki, ko hari ibibazo byinshi byo gukemura? Mwaretse akaba ari byo dukemura. Niba hari ibyo abantu baza kubivugaho, wabaretse bakaza nyine bakabikwigira. Wowe urajya kuvuga ibiki? Urajya kuvuga ibiki? What? Uwo ni muco ki? Ni muco ki? Naragumyaga mbyumva, nkashaka kuzimya television. Nta mpamvu, nta n'icyo bitanga, ahubwo bigutesha agaciro gusa. Yes, iyo uguma uvuga amahanga akwiriye kuza kutwigiraho, azaza, araje. Why waste your time? What is this language? Lugha gani hii? Eh? Hii ni lugha gani? Uru ni rurimi rw'uwuhe muco? Dore ngo n'aba bayobozi bose. So, ejo bundi nabonye rero byaragiye no mu bato. Tangira. Aho bibera bibi, no muri abo bamwe bahaguruka, abantu bakwiye kuza bakatwigiraho, niyo wamubaza utari ko bakwigiraho iki, ntacyo azi. Ntazi n'u Rwanda, ntazi n'Ikinyarwanda, araha arabivuga mu ndimi ziraho Ubu ndibuka neza, ubu bubaye bwa gatatu mbibabwira, mwe banyamuryango, bayobozi, bakada. Urwo ntabwo ari ururimi abantu bakoresha bazima. Mubirekere aho. Izo mbaraga zo kwigamba, zo kwirata ko abantu baza kubigeraho, tuzikoreshe ku kubaka, gukemura ibibazo dufite rwose. Rwose ndabasabye, nizeye ko aribwo bwa nyuma mbivuze, nubwo mbivuze kenshi. Mwari mukwiye kubyima agaciro, kuko ntabyo gafite, ntabwo ari umuco.